teme ni restoration nkuko mazimisi ibivugwa byigishwa ubundi iyo twumva restoration cyane dukunda kumvamo gushumbushwa nibyo dukunda cyane kubera yuko hari ubwo buryo bwo gushumbushwa buri muntu wese ababyifuza sibyo buri muntu wese abayifuza gushumbushwa ni nayo mpamvu ubona ariryo jambo rigaragaramo cyane mu buryo bwa restoration ariko restoration ubwayo kwisobanura mu kinyarwanda cyiza nuko hariho gusanwa haleluya restoration ubundi ni ugusanwa gusana haleluya gusana ibyangiritse impamvu tuvuga aya magambo ni ukuri nuko iyo nagushobora gushumbushwa utarasanwa iyo ushumbushijwe utarasanwa bya bindi washumbushijwe biguca mu myanya y'intoki ubireba kubera yuko ntabwo bifite aho bihagara ntabwo bifite aho bikorera ntabwo bifite base bifite fondation ntabwo byubatse haleluya anytime byakongera bigasenyuka ariko turashimira imana se w'umwami wacu yesu kristo ko yaje gusana ubuzima bwacu akadusana tukaba bazima muri kristo tukaba turi bazima yangiza akanavuga ngo kubera ko ndiho namwe muzabaho haleluya turiho twarasanwe uyu munsi niba wumva utaranasanwa uraza gusanwa mu izina rya yesu urasanwa n'ijambo ry'imana kugira ngo riguheshe kwinjira mu buryo bwo gushumbushwa ayo magambo agiye asobanura mu buryo bwenda gusa harimo gushumbushwa harimo kugaruza harimo n'ibindi bintu bitandukanye kongera kubaho ibyo byose usanga bihuriye muri iki kintu cya restoration haleluya haleluya ariko mwende data ubitekereze neza ntabwo bishoboka ko washumbushwa ntabwo bishoboka ko wagira ikintu ugaruza utari waba restored utarasanwa haleluya haleluya ariko turashima imana ko yesu kristo yaje mu buzima bwacu akadusa hari abantu bumva barasanwe hano nubwo mutamanika ariko ndabizi ko abantu benshi barasanwe ariko reka nivugire hasani wenyine haleluya hasani uhagaze imbere yanyu hari uburyo tuba twarangiritse byararangiye bigaragara nk'ibyarangiye ari nta mumaro ari nawe ukurira ngo abone ko hari ikiri muri wowe ari nawe ukurira ngo abone ko hari icyo wamara ariko kristo yaza mu buzima bwacu agatuma twongera kubaho agatuma dusanwa agatuma tuba bazima gusanwa muri ubwo buryo tuvuga ni uko mu buryo bwombi turasanwa haba mu mubiri haba no mu mwuka haba mu mubiri haba no mu mwuka ariko igishimisha cyane ni uburyo asana mu mwuka ibyo bose yabwaga ku kimwe cyashinze sound mind haleluya ni uko hari uburyo mind ikanguka kubera kristo aje mu buzima asanye iyi mayindi igakanguka ikamenya yuko hari ibyo gusumbushwa hari ibyo gusanwa hari ibintu ugomba kubona hari ibintu reka mubwire kugira ngo utekereze yuko hari ibintu ugomba kugaruza ntabwo biri hafi aha ntabwo ari ibintu by'umuntu wese utari wasanwa ngo wumve noneho uzi ko ndiho uzi ko ntapfuye uzi ko ngihagaze uzi ko nkiriho haleluya hariho gusanwa umuntu akongera akaba mushya akongera akaba muzima nk'ubu ukiri umuntu bakoraho ukumva n'ibibazo kuko ibikomere ibi byose birimo by'ibikomere nuko harimo uburyo bwo gusanwa reka tujye mu byanditswe biraza kumvikana neza haleluya hari umusomyi mwiza cyangwa imisomere reka nze kwisomera nibyo byiza tusome Yeremiya ibice 30 mbere ku murongo wa 17 Yeremiya ibice 30 murongo wa 17 twibuke ko iyo dusoma amagambo nk'aya aba ni abagabo b'abahanuzi iyo turimo kuvuga amagambo yabo tuyasubiramo aba ari amagambo yo guhanura ku buzima bwacu haleluya haleluya ntimukabe abapfu ngo muyoberwe icyo ibyanditswe bivuga niba uri mu gitabo cy'umuhanuzi we egisipegitinge ubuhanuzi kubera yuko nibyo turimo gusobanura ni ubuhanuzi burimo kuvuga haleluya biravuga ngo ibyanditswe kera byose byandikiwe kugira ngo bitwigishe byandikiwe kugira ngo bidutabare byandikiwe kugira ngo bikore mu buzima bwacu rero igihe cyose hasomwa ibyanditswe ijambo ry'imana ugomba kubitekerezamo ubuzima
Hallelujah. Chumina kari. Kuko hariho ibyiringiro. Nzakugarurira amagara yawe kandi nzagukiza inguma zawe. Hallelujah. Nzagarura amagara yawe kandi nzagukiza n'inguma zawe. Hallelujah. Ninde muntu muri mwigeze mubona ushobora gukiza inguma z'umuntu? Ninde muntu mwigeze kubona yashobora gutuma amagara yawe agaruka ubuzima? Kuko yavuga amagara, aya magara abarundi niwe bavuga neza, bavuga yuko ubuzima bavuga ko ari amagara, ngo afite amagara mazima. Haleluya, afite amagara mazima. Iyo amagara ari mazima cyangwa se ubuzima kuba umuntu ari normal, ari muzima, nuko aba haba mu mubiri, haba no mu mwuka, agomba kuba ari muzima. Haleluya. Kandi mu bihe bitandukanye niyo bantu batubonaga tugenda nyine turi physical fit, turi bazima, turi abasore, ariko mu mwuka harasenyutse kera. Kandi mu mwuka niho hafitanye ubusabane n'Imana, niho hatuma umuntu ashobora kugira icyo ajyaho, niho hatuma umuntu ashobora kugira icyo akora, niho hatuma umuntu ashobora kugira icyo amenya. Haleluya, amen. Ibintu byo mu mwuka ntabwo mwitaho gushaka kubimenya, ariko reka nkubwire, nta rwego wageraho, nta kintu wakunguka utarasobanukirwa ibikore yo mu mwuka, imbaraga z'umwuka wera n'uburyo bw'imikorere yo mu mwuka yose utarayisobanukirwa. Biro ntabwo byoroshye kuba hari ahantu warenga. Haleluya. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo uwo mwana aba atuye aba batutse rwose. Haleluya. Kubera yuko iyo umaze kubatuka mu buryo bw'umubiri no mu buryo bwo mu mwuka, usigara ubaye muzima, usigara ubaye muzima, ubuzima bukaba buzima, ibikomere bigakurwaho, izinguma n'ibikomere bitandukanye abantu babikoreye. Tuba turi kumwe n'abantu ahangaha, abantu bararangiye, abantu barashize, abantu bavuga ngo bari muri Kristo, abantu bavuga ngo bari muri Yesu, ariko ibiguma n'ibiguma, inguma n'inguma. Haleluya. Ubuzima ntabwo buhari. Uyu muntu ntabwo akangutse, uyu muntu ntabwo mind ye ikangutse, ntabwo ikangukiye kumenya icyo Imana ishaka, ntabwo ikangukiye kumenya n'iki Imana igambiriye gukora mu buzima bwanjye. Haleluya. Kubera ibikomere, kubera inguma, ikangukiye ibyo umwanzi akora. Noneho sinzi ko umwaka nkurangiza, noneho sinzi ko abana bari bwige, noneho sinzi, ugahora muri bene iyo mind ikubwira yuko hari ibibazo, ibintu birakomeye, ibintu bimeze nabi. Ariko igihe cyose umenye neza yuko mu ijambo ry'Imana hari icyo mvugwaho, hari icyo Imana ivuga ku buzima bwanjye, bituma ushobora gukanguka, none ukamenya ngo nshobora gufumbushwa, nshobora kugaruza ibyanjye. Haleluya. Yesu arashimwe cyane. Kubera iki? Kubera yuko ubuzima bwagarutse, ubuzima burahari, umuntu ni muzima. Abanyarwanda baravuga ngo yapfuye ahagaze. Murabizi ukuntu abanyarwanda babivuga. Buriya abanyarwanda bafite ubwenge, imigani yabiteye ubwoba. Umuntu yapfuye ahagaze. None se muzi ko bari physically fit, abahagaze ari muzima kabisa rwose, ibiro ari ibiro, imbaraga ari imbaraga, nta kibazo. Ariko kuba yarapfuye ahagaze ni ukuvuga iki? Nuko hari ibyapfuye biri muri we, hari ibiri muri we byapfuye, kandi ibyo ngibyo baba badashobora gusobanura n'ibikoreye mu mwuka yapfuye, n'ibikoreye mu mwuka yapfuye. Ibyo ni byo Kristo yaje gukora mu buzima bwacu kugira ngo twongere gusubirana ibitekerezo bizima, imyumvire mizima bishingiye mu kuzurwa nawe. Bibiliya ivuga ngo twari dupfuye tuzize ibyaha byacu. Ibyaha ni byo byari bitumye abantu bapfuye, ibyaha ni byo byari bitumye abantu batakegera Imana, ubwo busabane bwararangiye. Haleluya. Imana yatangiye gusana kuva kera, kuva kera isana Adamu mu ngobyi ya Edeni, amaze gukora icyaha, ubusabane burangiye. Ubusabane tuba tuvuga ni communication n'ijuru, ni uburyo bwo kumva Imana, ni uburyo bwo kumva Imana ihari, iri hafi yawe, iri kumwe nawe. Icyo gihe ubwoba burahagarara, ibibazo bimwe birarangira, kubera yuko wamenye neza yuko Imana iri kumwe nawe.
Yesu Kristo ari muri wowe. Ubwo nibwo buzima. Nibyo mvuga nzasana ubuzima bwawe. Nzasana ubuzima. Ninguma nzazomora. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Iyo habayo uburyo bwo komorwa inguma ndetse no gusanwa mu buryo bwo mu mwuka, icyo gihe natangira gukreminga ibyo yari yarabuze. Urakanga ukamenya yuko byabuze kwanza. Kubera yuko ntabwo bimenya ko byabuze, ntabwo uri muzima. Ntabwo uri muzima, ntabwo ushobora kumenya ko byabuze. Ibyo anetarimo kuvuga gutangira gutekereza yuko umuntu atahembwe ni ukubera yuko aba yakangutse akaba ari muzima. Amaze kuvuga ariko uzi ko abandi bantu bose bagiye bahembwa, njyewe nta muntu ugeze ampembwa. Haleluya, haleluya. None iyo umuntu akangutse rero icyo gihe atangira kubikreminga, nutangiye kubikreminga abagomba kubikora baraza. Wari ubizi? Yego. Mbabwiye ibyo murirwa mu Rwanda nabyo mufitanye ibibazo n'abantu n'ibindi bintu bitandukanye. We setting mind yawe muri Kristo, ushyira ibitekerezo byawe muri Yesu, ibintu birizana, ibintu biraza. Nibyo wumva byo gushumbushwa ntabwo bidusaba imbaraga, ntabwo bidusaba kugira ibindi bintu nkora. Oya, kuko Kristo ari muri iyo dili, ari muri iyo dili kugira ngo ushumbushwe, ari muri iyo dili kugira ngo ugaruzwe ibyawe, ibyabuze, ibyagi. Katukomeze. Niko Uwiteka avuga, kuko bari bakwise igicibwa batyano ni Siyoni hatagira uhitaho. Uko niko Uwiteka avuga ati, dore ngiye kugarura abo mu mahema yawe, mu mahema ya Yakobo, mbakure mu buretwa, kandi nzagarura nzagirira imbabazi ubuturo bwe, nawo umurwa uzubakwa ku birundo byaho amazu yabo yasenyutse, kandi inyumba izubakwa nk'uko yari isanzwe. Hazavamo gushima n'ijwi ry'abanezerewe, kandi nzabagwiza, ntibazaba bake, kandi nzabubahiriza, ntibazaba aboroheje. Haleluya. Urabyumva? Urumva ayo magambo? Iyo igihe cyose hamaze kubaho iyi restoration mu buzima bwacu, tugatangira kumva tubaye bashya muri twebwe. Haleluya. Icyo gihe iby'amasezerano biramenyekana. Ninde wari uzi yuko Bibiliya ivuga ngo mu mibyimba y'inkoni twakubiswe, Kristo yakubiswe twakize indwara? Ninde wari ubizi? Ibyo twabimenye kubera aho dukiri, tuje muri Kristo, tuje tumenye ijambo. None watangira ugatangira kubiburana yuko ntabwo indwara ifite uburenganzira ku buzima bwawe, ntabwo indwara ifite ububasha ku buzima bwawe, kuko Kristo mu mibyimba yakubiswe kwakiza indwara. Haleluya. Nuko hari ibintu bikanguka kubera ko restoration irabaye. Iyo imaze kuba utangira gutekereza ni iki gikurikiraho. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mbabwire, kuba muri aka gakiza, kuba muri ubu buzima bwo gukizwa, bwo kumenya Kristo, bwo gutunga Kristo, ugasigara uri umuntu bakivuga wabaye igicibwa, ukiri umuntu w'igicibwa, ukiri umuntu bavuga ntacyo azamara, ukiri umuntu bavuga ntazagera, ukiri umuntu bavuga ntako bizagera, ukiri umuntu bavuga ntago azabyara, ukiri umuntu bavuga ntago bizashobora, ukiri umuntu bavuga umubwire hari ahantu utaragera, hari ahantu utaragera. Kandi uyu munsi kugira ngo uhagere birasaba wowe, ntabwo bisaba yuko ukora, ntabwo ari imbaraga bigusaba, ahubwo n'ubumenyi bisaba kugira ngo umenye noneho ni iki gikurikiraho, ni iki nakora. Haleluya. Ni iki nakora? Ibi twavugaga, Paul yavugaga ngo sound mind. Iyo urebye umuhanuzi Ezekiyeli mu bice 32, Imana iraza ikamubaza, Ezekiyeli, aya magufa ya bene wanyu ashobora kongera kubaho? Haleluya. Aya magufa ya bene wanyu yakongera kubaho? Yakongera kuba mazima? Ikibazo uko kimeze, Imana yo irabizi ko aya magufa yakongera kuba mazima. Anytime. Aho Imana yabishakiranye uwo mwanya. Haleluya. Ariko ikirimo gukora ni ugukangura mind ya Ezekiyeli ngo amenye ko bishoboka ko aya magufa yakanguka. Haleluya. Arangije kubera ko mind itarakanguka, aramubwira Imana
Mana ni wowe ubizi, ibyo ni wowe ubizi. Ibyo ni wowe ubizi. Hallelujah. Amaze kumubwira yuko Imana ari ibizi. Imana yamubwira noneho, noneho, noneho haguruka uhanure aya magufa. Hallelujah. Noneho haguruka uhanure aya magufa. Aho niho haziramo gushumbushwa. Aho niho haziramo kugaruza. Nuko igihe cyose umuntu amaze kumenya neza yuko ari muzima muri ukangutse. Ukangutse mu buryo bwo mu mwuka utangira gukomprehending ibintu bimwe ukavuga no ibi ngibi bigomba kuza. Ibi ngibi bigomba kugaruka. Hallelujah. Sinashimwe cyane. Ntabwo gushumbushwa bishoboka udashoboye kuba ukangutse. Hatariho gukanguka. Hatariho gukanguka ntabwo bishoboka. Kandi kugukanguka ntabwo ari wowe wikangura, umwuka wera arahari kudukangura. Umwuka wera arahari gukora. Hallelujah. Icyo Ezekiel yakoze ni iki? Iyo umurebye muri ibi bice 32 amaze kuvuga ayo magambo Imana ivuganye nawe amubwira noneho hanura, noneho hanura ngo agihanura gusa agitangira guhanura nk'umuyaga uturuka hirya no hino ajya kubonabona ya mirambo ngo amagufa amasanze magenzi yayo imibiri ngo irazi byorosaho. Haleluya. Ibi biri profetike. Ibi ndimo kuvuga biri profetike. Niba urimo kubyumva simbizi. Haleluya. Ni ukuvuga iki? Nuvuga ko iyo ukangutse mu buryo bwo mu mwuka muri mind yawe hari ibintu byapfuye utangira kuvuga ngo mubeho muzuke mubeho ntagaruko ntago nasaza gutyo ntago nasaza nabyaye ntago bishoboka no ntago bishoboka ntago bishoboka. Haleluya. Nambabwiye nubwo bagusengera akajana turasenga turabasengera turabasengera sibyo kubeshya turabasengera ariko reka mubwire utaramenya ikintu cyo guhagarara hano ngo uvuge ngo ntabwo bishoboka kuri jyewe ntabwo ariko bizaba. Bibiliya ivuga ngo ntabwo ariko bizaba ku bategereza Uwiteka, ntabwo bazakurwa n'isoni, bazasubizwamo intege, bazaguruka nk'ibiguzo, bazaguruka nk'ibisiga, bazasubizwamo intege, baziruka ntibazananirwa, bazagenda ntibazacogora. Siko bizaba ku bategereza Uwiteka. Iyo umaze gukanguka urigaragambya ukavuga no ntabwo bishoboka, ntabwo byabaho, ntabwo nabyemera, ntabwo nzabyemera, no ntabwo nzabyemera, nzabibona, nzabirebesha amaso, bizasohora, bizaba ku buzima bwanjye. Reka mvuge mwene data, nudakanguka guhagarare wirwanirire uraza gupfushwa n'ubuntu n'ibintu biri aho ngaho bidakwiriye gukora mu buzima bwawe. No ntabwo ariko biri, ntabwo ariko bimeze, ntabwo ariko biri ku Mana. Dosiye sikwiri, ntabwo ari kwiri, ntabwo ari kwiri, ntabwo ari kwiri. Wiba mu kibazo ngo uvuge ngo ndabyemeye rwose Imana ariko yabishatse. No ntabwo ari bwo bushake bw'Imana. Sibyo turabyanga, ntabwo ari byo, ntabwo ari ubushake bw'Imana. Bibiliya iravuga ngo Imana ikivuga inzi ibyo nibwira nzabagirira ni byiza ntabwo ari bibi. Noneho we mana we rimasete rikatana rimayagosiyala ntabwo nabyemera mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo turabona no gukena mu gihugu, ntabwo turabona no kubabara mu gihugu, ntabwo turabona no kubaho nta buzima. No ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho, ntabwo tuzabyemera. Kanguka muri mayindi, kanguka usinzire we, kanguka umucyo ukumurikire. Kanguka Kristo akumurikire. Ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe, ntacyo bigusaba n'ugukanguka gusa. Haleluya. Ariko uzakanguka kubera ijambo ry'Imana, niryo rikangura ryonyine, niryo ryonyine ryinjira muri mayindi y'umuntu rigakorogosha rikavuga ngo ntabwo ari byo. Niryo ngenda najya kuryama, namara kuryama asinziriye akamuhita nkawo akanguka akumva umutima wanjye wamushukuye. Ubona se n'uburyamye, uraryamye kwe, uraryamye. Haza mwuka wera nkavuga ngo se nkurikize mbigenze gute. Mwuka mwuka Imana arambwiye byuka wenda usome ijambo cyangwa se senga, ariko nkabyuka nkagira ikintu nkora sindyame. Haleluya. Ibi ntabwo bivuga kutaryama ngo urare ukanuye amaso. Hari abatuvuga ngo ntibakiryama ndarasenga, reka nkubwire ntabwo aricyo bivuze. No gukanguka muri mayindi gusa. Haleluya. Hanyuma igihe kikagera umuhanuzi we arakaza mu buzima bwawe agatangira kuvuga nzabacungusha iby'inzige zanjye, nzabacungusha imyaka. Ariko Bibiliya ni ijambo ry'Imana rikomeye. Imana yanjye we rimasekele makayala, uzi ko rivuga
imyaka hirivuga imyaka mu murima gusa ahubwo rikavuga n'imyaka twabayeho kandi turayishumbushwa turayishumbushwa kubera ko hari imyaka yarangiye turaho tudidane turaho tugowe turaho turushye turemerewe twarapfuye twarapfuye abantu bazi ko turaduhara ariko twarapfuye haleluya hari abantu ibyo twatuzanye ku ruhame twatuzanye mu bibazo biraho haleluya akatubona uri simati wambaye jinisi rwose umeze neza cyane na supuresi nyamirambo mu bijogo ku mafaranga menshi abantu bakagira ngo uraho uri muzima ariko warapfuye kera mayiti warapfuye kera haleluya ariko biriya avuga ngo kristo apfuye tumwakiriye tuba bazima tumwakiriye tuba bazima turangije gudupfana nawe mu mwatizo ngo tuzukana nawe tuba bazima twicana nawe mu ijumu rye bwo mu mwuka twicana nawe mu ijumu rye bwo mu mwuka ni uburyo bwo kumenya iby'imana ntabwo turiyo ntabwo turiyo wiyahiya muratureba twese turiyo ahangaha ariko mu mwuka turiyo ibitekerezo biriyo imyumvire iriyo ntumva iby'imana ivuga ntumva iby'imana ishaka ibyigambire gukora muri jyewe ntibikomere reka mpabwire namwe ibyigambire gukora muri mwe ntibikomere kubera ko ntirobanura ku butoni niba uri umukobwa w'inkumi uhagarara uvuge no no jyewe ntabwo ibyo bavuga jyewe ngo kwa bandi bande uri munsi reka mpabwire hari ibintu twamenye hari ibyo tuzi Yohana aravuga ngo uwo tubabwira twabanye nawe twagendanye nawe twamukozeho turabagabo kumuhamya turamuzi turamuzi ni gakeya ariko turamuzi kandi kaziyongera haleluya haleluya wikwemera kwicwa n'agahinda wikwemera kwicwa n'agahinda nguryame urira amarira ayo ndayazi ayo ndayazi ibyo ngibyo mbabwira muri ibyo bihe naradidaniwe byarankomeranye naryamaga umusego niwubizi narira nagoza amarira nariraga aho yaturukaga haleluya ariko umunsi umwe gushumbushwa kuraza nuzura umunezero nuzura ibyiringiro muri jyewe nuzura amahoro y'imana reka mubwire nibyo ntarabona hasani mbwira imana iyo ndimo gusenga ntabwo nshobora kuva muri uyu mubiri ntabibonye nibibaho ntibishoboka nibishoboka ntabwo bibaho haleluya kuko bibiliya ivuga ngo ntituzapfa tuzarama kugira ngo tuvuge imirimo y'uwiteka itangaza so ntabwo napfa kubera yuko hari ibyo ngomba kuvuga imana yakoze mu buzima bwanjye hari ntabwo napfa ntibishoboka ntibibaho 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 hasani ntibibaho reka da ntibibaho ibyo ngibyo ntushaka kubitekereza ukundi uvuge uti sekungana ko ejo bundi yapfuye ko n'abandi bapfuye ni akazi kabo njyewe amami ni njyewe ntabwo ndundi ibyo mvuga ndabizi ndabyumva kandi shinge mu ijambo ry'ima rizima rikomeye rifite imbaraga rishikamye mu ijuru ridashikamye mu bantu ridashikamye ku isi ridashikamye mu muntu uwo ari wese mu izina rya Yesu rishikamye mu ijuru haleluya ntabwo twapfa tutarabona amasezerano ariko igihe kimwe ugeraho ukamera nka Aburahamu kandi ibyo ngibyo ntabwo ari igitangaza Aburahamu Imana yamubwiraga mwana wanjye uzabyara humura ntugire ikibazo none Aburahamu umusenkwari ivumbura hirya atari ko mwana ati uzi ko nawe ibyumvira bitari siriyasi ntabwo uri siriyasi na gake wowe umbwira ute ko njyewe nzabyara ibyanjye bizarugwa n'abagaragu banjye hirya zari n'urubyaro rwe nibo bazabiragwa none wowe urambwira iby'umugisha urambwira ibyo kubyara urambwira ibintu bidahari mazima ni kuva iramubwira ngo no ntabwo ari ko bizagenda abazaragwa ibyawe n'abazava mu rukiryi rwawe no ntabwo bishoboka nudakanguka mu buryo bwo mu mwuka ntabwo ibyo gusumbushwa tuvuga n'ibyo byose byo kugaruza niyo mpamvu umuntu nka Dawidi arwana intambara yajya akavuga ubu se ngumye mere nk'aba baturage bagiye kuntera amabuye barimo kuvuga amagambo nanjye mere nk'abo kandi yuzuye ubuntu bw'imana n'umugaragu w'imana imana yarampaye amasezerano akomeye imana ivuga ngo muri jyewe hazavukamo umukiza w'isi muri jyewe none jyewe napfanishwa n'abafilisiti uyu munsi none jyewe napfanishwa n'ibintu biriya ngo reka ubwo ngubwo bwari bumusubiramo imbaraga cyangwa undi bavuga ngo yisubizamo intege
ugari mara subira mintege kora yuko ibutsa amasezerano y'Imana bamunesheje kugwa gwamya kwabo ndetse no maraso y'umwana w'intama tangira no gutekereza bikurakaza uvuge no haleluya wewe muretse ariko utekereze n'abantu nka barusi rusi ajyanye na nyabukwe nyabukwe aramubwiye nyabukwe abaye arasenyutse we ariko kamubwiye niba hari umuntu usenyuka n'umupfakazi ariko umupfakazi waha wisubizemo intege uvuge no ntabwo yari we mugabo wenyine waruziko umupfakazi wirayemera 65 we mupfakazi wirayemera sabarangaha muri aha ngaha mwirirwa muri amarira muri aho Imana yagusumbusha umugabo w'igitangaza. Reka twebwe nicyo twazi. Iki Imana yaduhagurukirije ni ugukora ibintu bidasanzwe. Ibyo abantu batagiga bavuga, ibyo abantu batagiga bakora, nibyo dukora. Kubera ko hari Kristo ubikora sita. Hari Kristo ubikora. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Wisubiza mineje uvuge ntabwo uri ariwe mugabo wenyine yaratabarutse Imana ishimwe. None umuntu nka Naomi warashaririwe kubera ko apfushije umugabo apfushije abasore apfushije abana bataranabyara by the way umva ukuntu ari n'ibibazo uzi gupfusha umuntu agapfata anabyaye ijambo ry'abanyarwanda cyangwa igitutsi bavuga ngo uragapfuta byaye ariko abanyarwanda mana yanjye we Imana ndiwe imbabazi turi bo turabasengera Kristo wahitabaye uragapfuta byaye umuntu akaba aragututse ariko uzi gupfuta byaye ukuntu kibabaza Naomi arabizi neza none amaze gupfakara umugabo apfuye abasore bapfuye aravuga jyewe nisubiriye iwacu subiye muri Israheli nta kundi nabigenza reka ngende ariko nabaye mara nabaye undi wundi narabihiwe nashaririwe noneho ariko hari umuntu wakangutse muri mindi kera witwa Rusi aravuga njye singusiga njyewe ntabwo wansiga njyewe turajyana kubera ko mayindi irakangutse arimo arareba ibizaba haleluya arangije uyu munyamahangakazi witwa Rusi araza ashakwa n'umucunguzi wa Israheli urabyumva bibiliya nta myaka ivuga yo gutegereza gushaka nayo ntayibaho nayo wowe upfa kubukangutse muri mayindi ukavuga jyewe ngomba gusumbushwa ibyinzige zayiye na za kabungu n'ibindi byose ubu turimo gushumbura twebwe turimo gushumburwa gusa we bagenda ndeba imisozi ndeba nyipima nyitera ibibanza itera nyubaka muri purani twararangije mwese hari ujya kubaka atabanje gukora purani y'ibyo agiye kubaka none se mu mwuka niho batabyubaka umwuka urabyubaka umunsi umwe bitazabari because of our life because of akabirebesha amaso haleluya none uyu mukobwa witwa Rusi we mayindi akangutse aravuga jyewe nagusiga njye singusiga nawe nubwo nsiga muri hano turajyana barangije baragenda bagezeyo abantu b'abagabo baba biteguye gushaka barahari baramureba umwana w'umukobwa ufite kuraje ujya mu murima guhumba ugira gute avuga umukobwa yavamo umugore ariko bazitirwa n'itegeko ryitwa gucungura haleluya kugeza igihe byagiriye mu nama baravuga noneho dushake uburyo bwo gucungura ibyanya kwigendera wari mukana wumi banje bavuga hari umucunguzi wabikora umucunguzi wa mbere wari mukuru arabyanga ni ubwa mbere numvise umucunguzi mukuru abyanga haleluya ariko Kristo ndikwara ko ari umucunguzi mukuru Kristo yaravuze no jyewe ndamanutse njya gucungura bariya abantu Kristo araza uyu mucunguzi ngo amaze kubyanga umukurikira aravuga jyewe ndamucungura kandi mucungurana na Rusi tageti yari Rusi ndamucungurana na Rusi haleluya arangiza acungura Rusi ngo abyara uwitwa Obedi mana yanjye we abyara Obedi uyunguyu ngo abyara Yesayi abyara Dawidi wasezeranijwe yuko
kungoma ya tazaburu mwami arangije mu rukirye rwe havukamo Kristo umwana w'Imana havukamo umutambyi mukuru havukamo umucunguzi havukamo ukora ibikomeye ukora ibitangaza uwo ngo niwe uri muri twe uyu munsi kuri aya manywa giye kuba bishya do nouveau apana nka bya bindi kuko iyo tuvuga gushumbushwa biba birimo double bigomba kuba birimo double bigomba kuba bikubye kabiri ntabwo bigomba kuba ari bisano bya bindi no ntabwo bisano bya bindi ahubwo ni bishyashya ni bidasanzwe haleluya witegure ibyo ngibyo Imana igiye gukora rero ntunarekure nurekure nuvemo nuvemo ugumemo neza hanyuze kureba gukora kw'Imana haleluya reka nsore za ngaha kadusenge muri rusange ngiye gusengera abantu babiri ibi n'ibyiciro bibiri apana kuvuga ngo abantu nka babiri n'ibyiciro haleluya icyiciro cya mbere ni umuntu umaze igihe ku musozi haleluya umaze igihe ku musozi urahagaze uravuga ngo ariko bizageza ryari ariko bizahereza he uhagaze ku musozi w'ikibazo runaka haleluya w'ikibazo runaka w'imihamagaro abafite imihamagaro ahangaha nizere ko hari abantu barimo kubyumva neza ab'imihamagaro uri aho ngaho uravuga ndabona bitinze ibyo Imana yambwiye ntabwo Imana igitinda muri icyo cyanditswe kiba muri Petero kiravuga ngo Imana ntabwo igitinza amasezerano ntibibaho ngo ahubwo ngo ibikora igira ngo buri muntu wese icyo cyanditswe kiravuga ngo ushaka ko buri muntu wese yihana haleluya ariko kwihana biriya burya iyo bavuga kwihana ni ugutungana ni ukujya mu murongo mwiza ni ukuba umaze kuba restored neza haleluya rero abo ngabo ndimo kuvuga mu bijyanye n'umuhamagaro ukavuga Imana ndabona byaratinze ntabwo byatinze mu izina rya Yesu ahubwo bigiye kuza byihuta biraza no kugutera ubwoba uvugiye ko numva nayo ntaraba redi kuko uyu munsi urakanga kanga ngo uri redi ariko ntabwo uri redi haleluya nibiza nibwo uzamenya ko utari redi kuko ibi bintu by'Imana duhora duhinda umushyitsi abantu bafite icyo kintu rero byagaze wagaze ku musozi umaze iminsi usenga muri ubwo buryo nibo ngiye gufatanya nabo gusengera icya kabiri ni ikijyanye na finance nkunda kuvuga cash jyewe kashi nkunda kubivuga kuko ntabwo tuzaba tudafite kashi haleluya kashi haleluya rero ndashaka kuvuga ku bijyanye na kashi finance z'abantu zibaye ikintu cyaheza ahantu ntubona bizamuka mbega ni off and on uyu munsi araboneka ejo akabura tujye gusenga muri ibyo bintu uko ari bibiri mu izina rya Yesu mu butware mu bushobozi mu buryo Imana ibi biduhishuriye turizera ko igiye kubikora mu izina rya Yesu rikatala makayala rima masekele makatele rima makayala bosiyala kata ramama sete ramama uwiteka mana Aburahamu na Isaka na Yakobo twagushimiye muri uyu mwanya mwami kubw'ijambo ryawe rizima ijambo ryawe rifite imbaraga mana ni ryo tumaze kuvuga mu izina rya Yesu ndetse n'ubuhamya bwawe mwami w'ibyo wakoze uwiteka rero turasenze ngo mu izina rya Kristo Yesu uyu mwanya dusenga mwami Imana kubw'abantu bari ahangaha uwiteka bari muri iki cyicaro mwami Imana yanjye abo tuvugiye mu matwi ijambo ryawe baryumvise mwami bamaze igihe ku misozi baravuze mu ijambo ryawe ubwira ubwoko bwe bwa Isirayeli ngo igihe mumaze kuri umusozi kirahagije nanjye nk'umuhanuzi ndavuze ngo mu izina rya Yesu igihe bamaze kuri iyo misozi kirahagije igihe bamaze kuri iyo misozi kirabaye enough is enough rimama sete rimama kayala rimama sekele makayala bosiyala ramama kotele bakotele ramama sekele makayala bosiyala wipozisione kuri uwo musozi wongere uhahagarare muri uyu mwanya ubwo ndimo kuvuga amagambo ubwo ndi kwatura amagambo mu izina rya Yesu Kristo umenye yuko igihe kirangiye mu izina rya Yesu igihe kirarangiye
igihe kirangiye mu izina rya Yesu cyo kuroba kuri uwo musozi cyo guhangayikishwa nawo cyo kwibaza uko bizagenda hari Imana mu ijuru ikora ibitangaza ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu izina rya Yesu Kristo Rimama sete rimama kayala rimama sekele makatele rimama kayala bosiala rimama sekele makatele rimama kayala bosiala mu izina rya Yesu Kristo igihe umaze kuri umusozi kirahagije mu izina rya Yesu kirahagije kirahagije mu izina rya Yesu kirahagije kirahagije mu izina rya Yesu Kwizina rya Kristo Yesu wije kundi musozi ku musozi wa mashimwe ku musozi w'ibyiringiro ku musozi wo kubana kujya neza kw'Imana ku musozi wo gukora kw'Imana kwizina rya Yesu Kristo Rima masete Rima makayala bosiala kata kwizina rya Kristo mwana wina mwima twagushimye mwami tugwa icyubahiro uwiteka ko abari bamazigiye ku misozi mwami itandukanye bayikweho bakabagiye gukomeza urugendo bakabagiye kubona kugira neza kwawe bakabagiye gukora ibikomeye muri iki gihugu mu izina rya Yesu Kristo ndetse bagahinduka ubuhamya uwiteka uhabwa icyubahiro mu izina rya Kristo Yesu mu izina rikomeye rya Yesu Kristo mu izina rikomeye rya Kristo Yesu iryo twahereye gukirizwamo hano mu sijuru niryo twatura niryo twamamaza mwami kuri ibyo byose Uwiteka Mana isumba byose turasenze kubwa finance mwami z'abantu data twese uri mu ijuru baranga hagati muri twe mu izina rya Yesu Kristo ibijyanye n'ubutunzi mwami biri off and on biramanuka bizamuka ntabwo biri stable nta nubwo twemera kugira iyo stabilite ahubwo turavuga gukomeza turavuga kuzamuka turavuga kwiyongera mu izina rya Yesu Kristo kubera ko ijambo ryawe mwami Imana rivuga neza yuko ari wowe utanga imbaraga zo kuronka ubutunzi mu izina rya Kristo Yesu ndasenze kubwabo ngabo kubera ko wabimishuriye mwami ukabimbwira Uwiteka ndasenze kubwabo mu izina rya Yesu bw'imitungo yabo ubutunzi bwabo bube stable mu izina rya Yesu bube stable habeho stabilite mu izina rya Yesu Kristo bitangire kuzamuka bitangire kwiyongera bitangire kwaguka bitangire kuzamuka bitangire kuzamuka rima rabo siyala rebrokota la makatele rima kayala bosekele rima rabo siyala rima rabo sekele rima rabo sikala mu izina rya Yesu Kristo Abicyubahiro mwami ushimwe kubwa finance mwami z'abantu data twese mu ijuru zigiye kuba stable mwami mu izina rya Kristo Yesu hagatangira kubaho kwiyongera no kuzamuka mwami hagatangira kubaho kwiyongera no kuzamuka Kristo wabwa icyubahiro mana yacu ushimwe kandi ushyirwe hejuru mu izina rya Kristo Yesu tugukomeye mu mashyi mwami tugushimiye neza yawe n'imbabazi zawe mu izina rya Kristo Yesu